Ndagira ngo mumfashe, wamubonye, dore nguriya. Ku muntu usambana cyane ahita yumva yanze ijuru, sibyo? Kubera ko nta mugore azabonayo. Abatari babizi babimenye. Olivier yashatse umugore, nicyo namukundiye. Njye nawe tukiziranyeho, wasanga icyo namukundiye aricyo mumwangira. Wamukunze kuko ari umusitari? Namukunze kuko ari umusitari, and then nawe yazangira umusitari. Ubwo nturi muri ba bandi bakunda ibintu, wamwumvise? Uri muri ba bandi bakunda ibintu, ah! Wapi. Ko akadivarusi gashobora kuza byihuse. Ntabwo turabyara, ariko biri muri gahunda. Kuki mutarabyara, Olivier? Ntabwo utera inda? Subiza. Mu gihe uzasanga batangiye kumupostinga ngo dore umugore wa Olivier, wa mutipe wigana perezida, wowe ni ikihe cyikango? Njyewe nta cyikango nzagira bitewe n'ibyo azaba ari gukora. Nawe Biba byiza nawe nk'ibyo ushatse kuba nkora. ugiye kumushyira muri social media, nagiye kuba umu content creator. Yes, ahubwo ndashaka kumwigisha akazigana madamu His Excellence. Hari abakobwa benshi bamwifuza kumugeraho byabananiye, ariko njye nagize amahirwe yo kuba turi kumwe njye nawe nyine. Mva, Olivier ni bogari, bamukundira ububogari bwe, bamukundira ijwi ryiza afite kuri karate noneho. Kuri karate. Ah? Guys, nabasuhuza cyane mwebwe mudukurikirana, amahoro y'Imana bane namwe. Iyi modoka mureba hano imbere hari umuntu uyirimo, hari umuntu tugiye kureba, bambwiye ko ari ahangaha. Ndagira ngo mwake ikiganiro koko ndebe ko ibintu abavuga ko abasitari bajya biyemera kari byo. Dukurikirane rero, iyi modoka tugiye kuyireba, tuyicunge itaducika kugira ngo turebe koko ko ari byo. Reka turebe koko ko ari byo bya bintu bajya bavuga ngo abasitari bariyemera ngo ibiki. Ndagira ngo mumfashe, wamubonye, dore nguriya, reba nguriya, dore nguriya. Guys, urumva, mureke ndebe, reba nguriya. Aha uriya niwe naje nshaka rero, niwe nababwiraga. Ndagira ngo turebe koko ibintu byo barimo. Uzi ko ndi kubona ko ari kumwe n'umukobwa wa, ndabona ari kumwe n'umukobwa, reka mbegere ndebe. Ah, yewe, Olivier Kagame na sister, ngumeze gute se, Olivier? Ni fresh, ni fresh. Mirijeho hariya nta ribi mbo. Ubwo twebwe ntabwo dukoze, tuguha ikiganiro. Oya, namwe murakoze cyane. Urumva Murakoze ko cyane. Namwe murakoze cyane kabisa. Ehe. Murakoze cyane. Turakoze nyine. Mwari mugiye gusenga? Yes. Mwari mugiye gusenga? Nibyo. Musengera he, hagana he? Ushinzwe kumenya aho dusengera? Oya, ariko umuntu yanabaherekeza. Urahamubwira. Ntabwo ashinzwe kuhamenya. Ntubigiremo ikibazo. Madamu wawe ameze ate? Madamu umeze ate? Meze neza. Uri kumwe n'umugabo. Urumva umeze ute? Ariko sha muraberanye, ni ukuri kw'Imana. Olivier, turakuzi kuri iyi mihanda rero, turakuzi, ntabwo twari tuzi ko ufite umudamu, ntabwo twari tuzi ko ufite urugo, ariko birantunguye cyane kuba, kandi binaranshimisha kuba mbasanze muri kumwe mugiye gusenga, mufashe umwanya wanyu mukajya no gusenga, sibyo? Yeah, ni byiza. Ku batari bazi Olivier ko adafite umugore, wababwira iki? None nibyo wari ushaka kumbaza cyangwa ugiye kutubaza aho twari tugiye gusenga, nibyo? Oya, njye dutangira aho ngaho mwari mugiye gusenga, mwambwiye ko insengero zose muzisengeramo. Abatari bazi Olivier ko afite umugore. None hari ikindi, nibabimenye nyine, si byose? Nibabimenye bamurebe, ushaka wibwira se? Niyo wewe ndagira ngo umupresente ku bafana bawe ndetse n'abantu bagukurikirana gatanu kuri gatanu, asigaye nawe yivuge nyine. Ntabwo ndagera igihe cyo kumutangaza rero. Kandi tumubonye. Nyine muramubonye, ariko hari abatari bumubone, sibyo? Abahe? Usibye wowe umubonye bwa mbere se, wageze ngo Hano n'aba hano bagiye kumubona. Ariko benze uri umupfumu kabisa. Good. Kandi ntabwo nari nshaka kuzabivuga. Ndagira nyine ngo atangire nawe, ngo muduhere mikoro nawe atwibwire. Yose ntarebe. Okay. Amazina yanjye nitwa Liliane. Uwase Liliane. Uyu mureba akaba ari chéri wanjye. Ni umugabo wawe, ni chéri wawe? Ni umugabo wanjye. Ntiyikomeza. Abatari babizi babimenye, Olivier yashatse umugore. Eh? Olivier, cyangwa batumize ba bakobwa bose bagukundaga, eh? Bakureho. Bakureho? Eh. Olivier, urabyemeye? Yes, nta kibazo, ariko hasigara Ntabwo abafana yabyanga. gusa. Hasigara abafana gusa. Yes. Olivier, umugore wawe, ng'abantu kuri iyi mihanda bari bakuzi kuri umusiribateri, kuza mu ijwi rya Excellence Paul Kagame, ubu ngubu ufite umugore cyangwa se ufite umukunzi muri make, sibyo? Muri wowe wiyumva ute iyo unyuze hariya bakavuga ati: "Dore Olivier, dore wa muhungu wigana perezida," sibyo? Muri wowe iyo utambutse wumva umeze ute? Mbese ni ikihe kintu kiguha ishema? Aha ni byiza cyane rero. Ibimpishemo byo ni byinshi, kandi murabizi, mujya mubibona. Bintera ibyishimo cyane. Ni nayo mpamvu nashatse uwo kujya nsagurira ku byishimo ngira, sibyo? Kari kuzunguza umutwe Ari byiza. Nuko ari byiza se, niwisaza ntabwo nzagukubita nkakumena umutwe. Oya. Ibyo ngibyo birimo. Ariko aritonda, ntabwo yansiteresa. Urabizi, izi mbuga nazo ziradusiteresa, uyu we ntabwo namumena. Mbo ni ikihe kikanga ubonye? Dore ko agiye gutangara ku mihanda, abantu bagiye gutangira kumwataka bavuga iki n'iki. Ni ikihe cyitegererezo cyangwa se ikikango ugize mu gihe uzasanga abatangiye kumupositinga ngo: "Dore mugore wa Olivier, wa mutipe wigana perezida"? Woza ni ikihe kikango? Njyewe nta kikango nzagira bitewe n'ibyo azaba ari gukora. Nawe Biba byiza nk'ibyo nkora. Ugiye kumushyira muri social media, nagiye kuba umu content creator. Yes, ahubwo ndashaka kumwigisha akazigana Madamu His Excellence, akajya amwigana. Ubwo se yabishobora koko? Ahubwo uyu musatsi ndawuhinduza kabisa. Yes. Urawuhinduza? Yeah. Urabimwemerera? Ntabwo yabyemera. Ubwo atangiye kunanira Iteka ariwe wampaye amafaranga yo kujya kurisirishamo. Ntabwo mbimwe. Yambwiye ko ari byo akunda. Olivier, ansaba kogoshwa, ndavuga ati kubera icyo wahisemo gukora content wigana nyakubahwa Paul Kagame? Ibyo wabibaza Imana, kuko niyo yabimpaye, ntabwo ari jyewe wavuga ngo sibyo? Ubwo nushaka kubimenya uzayibibaze, yarabimpaye nk'uko nawe yaguhaye ubunyamakuru, sibyo? Nibyo ngibyo. Nyine ni ukubera iki? Hariho abantu benshi bafite amatsiko, baravuga ati: "Se uri murumuna we, cyangwa se uri umwana we, cyangwa se mufitanye iyihe sano?" Ok, ntabwo ndi murumuna we cyane, ariko isano dufitanye, turi Abanyarwanda. Yes, dupfana u Rwanda, dupfana igihugu. Ni byiza cyane. Ni byiza cyane. Ehe. Abantu benshi bajya bavuga yuko Olivier ngo ashobora kuzafungwa cyangwa se kuzazira ijwi yigana mu buryo butemewe, ngo atarabiherewe uburenganzira. Abantu benshi mu makomenti, nawe ujya ubibona? Njya mbibona cyane. None ngabo bantu ni ngiki wabatangariza? Aha nabyo nibyo, na Yesu yagerageje gukora ibyiza, ariko baramukubita, baranamwica. Ubwo urumva rero ibyo ni iby'abana b'abantu. Icyo mpfa jyewe, ibyo nkora ni byiza, ndiyizeye ko nta kibazo. Aha urabizi, ntabwo. Ntabwo wabyizera, cyangwa nawe uri umwe muri bariya hari? Oya. Yes. None wowe urabizi, ukomeje kukandura bariya batuka abantu. Hari abantu bavuga igihugu nabi, babita ibigarasha cyangwa se inyangarwanda. Ndabazi cyane. Bari abantu nigeze kumva ufitanye ikibazo nabo mu gihe cyashize. Bari abantu ni iki, ni ukubera iki, cyangwa se ubyumva ute iyo barimo kwangisha abantu cyangwa se amahanga igihugu cy'u Rwanda? Aha biriya rero, ndakeka ntabwo baba bari hano mu gihugu. Babibwira ko bari kure, bakivugira, kubera ko ibyiza tugezeho twebwe turabizi mu Rwanda. Ubwo rero hari igihe ni nko kuba uri hano mu isi, ugatekereza ibyo mu ijuru, ukavuga ngo ukabyangisha abantu. Murabizi, abantu bakorera Satani cyane. Ibyiza byo mu ijuru babyangisha abantu cyane, sibyo? Kabwira ati: "Mu ijuru ntabwo tuzashaka abagore." Icyo cyonyine ku muntu usambana cyane ahita yumva yanze ijuru, sibyo? Kubera ko nta mugore azabonayo. Inzoga mu ijuru ntabwo zizabayo. Ubwo rero iyo ushaka kwangisha umuntu ijuru, muri bariya bakorera Satani bavuga ko nta nzoga, umuntu akabyanga. Ubwo rero ni kimwe na bariya bangisha Abanyarwanda ibyiza by'u Rwanda. Ubwo ni muri urwo rwego kabisa. Ni muri urwo rwego. Yes. Wenda hari Abanyarwanda, twebwe turishimye cyane kuba turi mu gihugu cyiza cy'umutekano, amahoro n'ibyishimo ndetse n'amafaranga. Ni igihugu cyiza cyo kuriramo amafaranga. Ehe, nawe mbona uyarya cyane, wazanye n'inda. Ni igihugu cyiza cyo kuriramo amafaranga, ni igihugu cyiza cyo gukorera amafaranga, kandi tunashimira Nyakubahwa Paul Kagame yaduhaye interinete, akaba yanatwumvishije n'imbuga zacu, akaba agiye kuzikora monetize kandi bidatinze. Ibyo ni ibintu turashimira cyane ba nyakubahwa cyangwa se n'abandi bayobozi babidufashijemo kugira ngo biriya abashe kuba yabyumva kandi akabiha n'agaciro. Ni byiza. Noneho turagira ngo dusubize mikoro gake gake, uyihereze madamu wawe. Yes, ntari ndayimana. Madamu, umeze ute? Bimeze neza. Ni ibihe byishimo ufite kuba ukundana na Olivier? Ibyishimo mfite? Kuba ukundana na Olivier cyangwa se uri madamu we. Ibyishimo mfite ni uko turi kumwe. Ni iki Nibyo byishimo byanjye. Wakundiye iki Olivier? Olivier, ni ikihe kintu cyatumije umukunda? Olivier, ikintu cyatumye mukunda? Ndumva ibyo bitari ngombwa kubimbaza. Oya, turabikeneye. Icyo namukundiye, njye nawe tukiziranyeho, wasanga icyo namukundiye aricyo mumwangira. Nyine ni igice kintu cyatumije wumva uvuga ati: "Njyewe ndasanze Olivier," cyangwa wamukunze kuko ari umusitari? Namukunze kuko ari umusitari, and then nawe yazangira umusitari. Ubwo nturi muri ba bandi bakunda ibintu, wamwumvise, uri muri ba bandi bakunda ibintu, ah! Wapi. Uzi ko akadivarusi gashobora kuza yihuse? Kubera yuko urumva niyo yaragukundiye, ubwo ni ukuvuga ngo umunsi uzaba wazimye. Ubwo ntabwo azongera kuza mu itangazamakuru. Oya. Umunsi uzaba wazimye hafi aho nawe urabyumva. Umunsi azaba yazimye? Nyine wamukunze kuko ari umusitari, ariko umunsi Wapi? Aho kuzima, ahubwo bizakomeza bizamuka. Nyine tuzi ko igihe kigera umuntu akagira grande kuri iyi mihanda, umuntu akabaho, grande ye imeze nk'aho iri kurangira, sibyo? Ubwo ni ukwabona icyo gihe ntabwo uzaba uri kumwe nawe. Nzaba ndi kumwe nawe. Ni ikihe kintu wamuratira abakobwa bo hanze aha ngaha? Hanze aha ngaha hari abakobwa benshi. Abandatire. Oya. Abakobwa. Abakuratire avuga ati: "Njye mfite umugabo w'igishongore gutya na gutya, mfite ya." Hanze aha ngaha hari abakobwa benshi bamwifuza. Ubukemo n'akantu ka karate kababwire ko Hari abakobwa benshi bamwifuza kumugeraho byabananiye, ariko njye nagize amahirwe yo kuba turi kumwe njye nawe nyine. Mva, Olivier ni bogari, bamukundira ububogari bwe, bamukundira ijwi ryiza afite kuri karate noneho. Kuri karate? Ah. Ni bombastic. Ya. Wowe mu buzima bwawe aka kanya, uramutse ubuze Olivier, wamera ute? Hafi haba ari hera kwa Rubangura. Ahafi haba ari kwa Rubangura. Gute se kandi? Umubuze ari mu gice, uyu nguyu ari mu buzima bwanjye. We ari mu buzima bwawe. Urumva abuze, nanjye hari icyo naba mbuze. Ni ngiki waba ubuze? Naba mbuze ubuzima bwanjye, ubwo abuze nanjye nahita ko mbura. Ntabwo murabyara? Ntabwo turabyara, ariko biri muri gahunda. Kuki mutarabyara? Olivier, ntabwo utera inda? Subiza. Olivier, ntabwo utera inda? Ese ubwo urabona iyi nda ari iy'ubusa? Oya, natubwire kuki atarabyara. Ntabwo atera inda? Ukabana n'umugore? Erega gutera inda ntabwo ari ko guhita kubyara. Tumaranye igihe gitoya man, ntabwo ari imyaka myinshi. None se wamarana n'umugore amezi 2 waramuteye inda yahita akivuka? Aha. Uretse burage, aya makuru ntabwo wari uyazi? Ntabwo nari nyazi. Nari nyazi hehe? Wari uyazi imana. Oya, ntabwo nari nyazi, niyo mpamvu nagize ute. Olivier, hari abantu benshi hano hanze bagukunda cyane, hari abafana bawe kandi b'inkoramutima batari bazi ko ufite umugore, cyane cyane igitsina gore cyangwa abakobwa. Aka kanya ugiye kujya mu rugamba rwo kwisobanura. Urabigenza ute? Urisobanura uvuga ngo iki? Ndisobanura, urwo rugamba rwo ntabwo rwananira. Yes. Rwo ntabwo rwakunanira? Ehe, narwanye nyinshi, ntabwo kuko Urw'amagambo rwo ntabwo rwakunanira? Yes. Ngo ngiye kujya mu rugamba? Rw'amagambo. Ok, ndisobanuye. Mfite umugore hano, yababwiye amazina. Ni umugore unkunda kandi cyane. Kandi nawe ukunda cyane? Kandi nanjye nkunda. Kandi akunda n'Imana cyane. Yes, ubwo urwo rugamba ngira ngo ndarusoje hari kurwana. Urarushoje? Yes. Utarwanye? Ndarwanishije umunwa n'amagambo. Ah, urwanishije umunwa n'amagambo? Yes. Olivier, uri hano mu Rwanda, ni ikihe gihugu wumva weho wifuza kuba wajyamo? Ari ibihugu byose numva nabitembereramo, ariko nkaguma mu Rwanda. Yes. Wumva wabitembereramo ariko ukaguma mu Rwanda? Ehe. Ace mbo Olivier, ndagira ngo dusoza ikiganiro cyacu ugire dusoza ikiganiro, ndagira ngo ugire icyo ubwira Abanyarwanda ndetse n'abagukunda n'abakwitiranya, bakagufata uko utari. Aha, ni byiza cyane rero. Icyo nabwira Abanyarwanda, nibadukunde kandi bashyiremo ubwenge cyane, bamenye ko nigana perezida, apana perezida. Sibyo? Kuko hari benshi babinziza ngo nigana umuntu ukomeye, bakantuka, kandi ntabwo biba ari byiza. Ikindi navuga, niba twiteganye n'umudamu. Mugiye kuba aba content. Tugiye kuzana imiriro idasanzwe. Yes. Yes, Banyarwanda, Banyarwandakazi, murumva mwebwe muba mwibaza umuntu byinshi cyane, mumwitege n'umudamu bagiye kuza kubaha moto fire, muriro ni muriro. Urumva ubundi urabona ko na mugore we aha, nyine ari umu influencer, nawe ubwe biragaragara. Kandi ndagushimira cyane wowe wakoze subscribe, ndagushimira cyane wowe wiyunze ku muryango wacu kugira ngo tujye tubana gatanu kuri gatanu. Imana ijye iguha umugisha aho waba uri hose, aho waba uherereye hose, mu bice ibyo ari byo byose. Olivier, ndabagushimira cyane. Yes, natwe turagushimira cyane. Ndabashimira cyane, mwakoze kunyitabira kandi no Nawe kumva urakoze cyane nubwo ubufasha. wadukereje. Yes. Sawa, kandi murakoze cyane. Banyarwanda, Banyarwandakazi, rero nuko ikiganiro cyacu tugishoje cy'uyu munsi. Ciao ciao.